Birabujijwe gutwara mu nzira nyabagendwa ikinyabiziga cyose kigendeshwa na moteri udafite ko utitwaje uruhushya rutangwa na polisi y'igihugu. Ikindi kandi, ubujijwe gutwara mu nzira nyabagendwa ikinyabiziga cyose kigendeshwa na moteri wanyweye ibisindisha. Polisi iramenyesha ko Miss Muheto Divine yafashwe kubera gutwara ikinyabiziga yanyoye ibisindisha birengeje ibipimo kandi nta ruhushya rwo gutwara ibinyabiziga agira, kugonga no kwangiza ibikorwa remezo hamwe no guhunga nyuma yo kugonga. Ibi ntabwo ari ubwa mbere yari abikoze, yakorewe dosiye ishyikirizwa ubushinjacyaha. Guys, iyi nkuru ndizera mwese ibakoze ku mutima. Uburyo ibakoze ku mutima simbizi, ariko ugomba gutwara ikinyabiziga ufite uruhushya rwo gutwara ikinyabiziga. Ikindi, ntabwo wemerewe gutwara ikinyabiziga wanyweye ibisindisha, by'umwihariko ikinyabiziga kigendeshwa na moteri. Menya kandi usobanukirwe amategeko y'umuhanda. Mugane Action College mwige neza amategeko y'umuhanda n'ibinyabiziga.